Nakunze umuhungu arambabaza, sinzi ko nakongera gukunda undi muhungu keretse umutima wanjye uhuye n'uwe. Sha, byo uzajye witonda n'uzajya ujya kujya mu rukundo, kuko urukundo rurababaza. Gusa ariko nawe nyine ujye ushishoza umuntu, icyizere cyawe n'urukundo rwawe ubanze umuhitemo nyine, ubone ko ari umuntu wa nyawe, ntukajye upfa kwita ujya mu rukundo. Uzi ko byarangira umutima wawe ubaye igisenzegeri neza neza, ntihazagire undi muntu n'umwe wongera kwizera no gukunda. Urukundo rurababaza, jya witonda. Nibyo, biranumvikana pe, ndanabyumva ukuntu nyine ubabaye, birumvikana ko kabisa mu isi ikintu bita urukundo, ntabwo ntari nakunda, hari ikintu bita urukundo, mbona ibintu gikorera abantu rurababaza cyane pe. Noneho ntacyo kibabaza cyane nk'ukunda ariko ntukunde, aho hantu umutima urahababarira cyane. Mpamvu nyine tukumva tu kandi pole. Gusa uwo muhungu sinamurenganya, namukunze imyaka 10 sinabimubwira, nzi ko wazabimbwira ariko. Kuko imyaka 10 ukunda umuntu ntubimubwire, njye ntabwo nabishobora. Njye nabimubwira, namukunze nabimubwira, gusa naba ndi mu biki? Gusa yazabwirwa n'iki ko mukunda? Ubwo se nazamenya gute we ko ankunda? Niba ukunze umuntu bimubwire, hari itegeko riguhana se? Njye ntabwo nabishobora gukomeza imyaka 10. Wa mugani wa Aline, ni ikiba kikubuza bw'uyu muntu ko umukunda? Nta tegeko riguhana, si icyaha ngo bazagufunga. Uwo wakunda wese kumubwira ko umukunda uba ubyemerewe, ni ukubera icyo utabimubwira? Wenda nkanjye mu by'ukuri kuva navuka sindakundaho umukobwa, kuko urukundo rwanjye nyine ubundi rwibera kuri mama, mushiki wanjye na mubyara wacu. Ariko mba numva ninkunda umukobwa nta kintu na kimwe kizamuza kumubwira ko mukunda, kuko iyo umubwiye ko umukunda nyine uba witabaye tu, niyo atagukunda ariko uba witabaye ingaruka z'ahazaza. Nk'ubu nkawe ngo wabwiye ko utabwiye ko umukunda imyaka 10 yose, wasanga umubwira hakiri kare nawe yari kugukunda. Akorera nyine byarangiye utagira igihe kinini, none byarangiye yariboneye undi kabisa. Iyo umubwira ndabizi neza ko byagukurinda aka gahinda ko guhorana ko muri iyi minsi. Rero nkugira inama, nongera kugira undi muhungu ukunda uzabimubwire, nubona wamukunze uzabimubwira, kuko nusi nk'uwo muhungu ashobora kuba wenda nawe yagukunda yanakwishimira, cyangwa nawe ugasanga wenda agira isoni tu zo kubivuga, ugasanga urabimu.